si na Dauda ariko ubu Dauda ntago ari gukora imyitozo ngewe ariko nicyo nagarukagaho no kuwa gatanu itangazo ntago narive bary'ubuyobozi ariko n'umwanya babasore bo gutangwa ibisobanuro byabo nibaza ko wari ukenewe kugira ngo kereka niba barabitanze wenda nafse jamais nago mbizi neza ariko ifoke nabo bagomba twumve ibyabo twumve igice cyabo ubuyobozi bumve igice cyabo then icyemezo kize gifatwe kuko guhagarika abakinnyi umukozi iminsi 30 n'ubundi uzamuhembera kuko kumuhagarika itegeko yo mu Rwanda avuga ko ukomeza kumuhemba mbona umwanya wari ukenewe ariko wenda umwe ntaho hari kuko aracyarimo ari mu mikino y'ikipe y'igihugu igihe wenda azaba yagarukiye nawe azatanga ubwo busobanuro n'uyu musore kizi impamvu wenda umuntu araza kubaza neza ese wiwe yatanze ubusobanuro kuko wari mu Rwanda kugira hamenyekane icyabaye mu by'ukuri kugira ngo wenda ejo n'ejo bundi bizaba bitazongera kuko muri Nyamukandagira mu kibuga havugwamo byinshi muri no misi harimo haravugwamo byinshi harimo haravugwamo amakuru tecyumvirizo mu by'ukuri ubona yuko hari byinshi ari umwuka urimo uba wumva hirya no hino ubu abuyobozi bakwiye kwicara bakareba uburyo uwo mwuka ese niwo cyangwa si wo kuko ugenda wumva bano basore amaze iminsi bivugwa cyane Mamadusi ntago ari uyu munsi yaravuzwe yego ariko birangiye nyine Mamadusi ahagaritswe kubera kurenga ku mabwiriza yari yatanzwe hari nabandi bakinyi ubugenda wumva nabo mu makulisi mu makora atandukanye so ibyo byose nyiravuga ko n'uruhare rw'ubuyobozi bwa Nyamukandagira mu kibuga bw'ubuyobozi bwa PRFC gukemura ibyo bibazo no kubitangaho umucyo kugira ngo uwo mwuka ube wavamo so ubwo babakinnyi gumwe gihe azaba yaziye kunyeka ko nawe burenganzira bwo gutanga ibisobanuro nawe arabufite nawe harabufite uyu musore haraza ko ari mu kibuga ku munsi w'ejo bakina na Senegal i Dakar mu mukino wa nyuma gushaka qualification y'igikombe cy'isi we na Mauritania ye bamaze gusezererwa muri no mikino byararangiye nigeze guhura n'ikipe y'igihugu ya Mauritania zamani tuzwa nitwa Patrice Neve Marabit ndumva ari uko nguko bayita si rero akaba rero ngubwo agomba kumenya ibye namara kugera ahangaha Barwasi yamugezeho yamugezeho kwa gatanu baruwa yamaze kumugeraho akaba rero ari ibyo ngibyo tuve rero gatoya kuri aho nabonye mugenzi wari ku William Tiogi yasuye urwibutso rwa jenoside rwa Kigali abayi wa kabirira nyuma ya Watara so birumvikana ni byiza kuko nta kazi kari bari bafite birumvikana n'umwanya wo kubana basore nabo batangira kumenya no gusobanukirwa naho bakorera amateka yaho bakorera ikigwiro cyashize nabonaga mugenzi wo mu Burkinabe Watara n'abasura urwibutso rwa Kigali ubwo n'uyu mu Ivoirier nawe cyari igihe cye n'abasure asobanurirwa amateka yaranze mbere no mu gihe na nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi y'ikibanga cya 1994 abari byiza bano basore amenya amateka yakora yego ushaka ko wenda buri yarabonye mugenzi we ya si urwibutso akavuga ati pourquoi pas ngewe ntabikora nkaba najyayo nanjye nkareba akaba rero amateka gasobanurwa amateka basaga nk'abari off season so mo gakeya bakaba rero aba basore ikipe ya Peri basuraga urwibutso rwa Kigali ndumva ari ibyo ngibyo rero ku rundi ruhande ati Watara amakuru yazagaruka rya Jean-Luc Watara aracyafite igihe gito hanze ikibuga ndumva ino mikino tutaramubonamo ubuyobozi batubwiye amezi 2 baduhaye amezi 2 ariko ndumva nk'ukwezi kwarashize ukwezi ni kwashize bitubwiraga mu sasize ibyumweru 2 babaraga amezi 2 ariko guturuka cyagiye okay tuka cyagiye bava Dar es Salaam ku cyumweru APR ifite umukino ukomeye n'ikipe ya Mukura Victory Sport ikipe ya Mukura Victory Sport saa 12:30 mwapere inyamirambo so ndumva ari ibyo mu yandi makuru biracyavuga ariko ko minduka zirakomeje mu buyobozi bwa Peri Peri yamaze kubona secrétaire général mushya
ntabwo wamumenye yaramutangaje Lieutenant Kano akura avuga ko yatangiye n'imirimo gendeba ibyo biravugwa ndabonye itangazamakuru byinshi ariko urabona APR yaramutangaje ntabwo iramutangaza ariko ngo yatangiye n'imirimo ariko ntabwo byantungura n'uwasimbuye nawe atangira imirimo ntabwo APR igeze imutangaza ntabwo yigeze imutangaza twigeze guhura Castara arabyibuka mu miki ubwo batwakiraga hano muri tennis club umwaka ushize ra ahubwo ubwo icyo nari naramenye nuko nawe yari yasohotse mu ngabo z'u Rwanda akaba rero Lieutenant Kano ni ubu ngubu retired izina ndaryibagiwe neza ariko niwe SG mushya wa APR yasimbuye Muyango yitwa Vincent Mugisha niko yitwa ndebe neza ndumva ushidikanyaho wowe oya niwe Mugisha nibyo Richard Kano Mugisha Vincent nibyo niwe nawe nubwo ari Lieutenant Kano ahubwo ni Kano Richard Kano Mugisha niwe rero SG mushya w'ikipe ya APR ko sabyita se cyumvirizo APR yatangiye imirimo nyine ryo mubwira ntago bitunguye ko nuwo yasimbuye nawe ntago APR official igeze imutangaza nawe nkuko bivuga ngo yatangiye imirimo nawe urebye imbuga nkoranyambaga za APR n'itangazo ntago APR iramutangaza so APR niwo buryo muri no minsi yatumenyereje umuntu arakora nyine ndamuzi yahoze ashinzwe guhuza ibikorwa bya gisirikare n'abaturage muri ADF kigeriga numva ari yaduhuje n'abasirikare baratwakira tufungamo akantu ariko akunda no kuza kuri stade yamuvuga ngo njye bona mwariye henshi twari twatumiwe Gakwafu uyu kwanza yahoze no muri board ya APR ishinzwe makipe ya RDF urumva ko rero atari mushya mu makipe by'abasirikare bakurusha ababizi niyo mpamvu naye nacijije gake babizi cyane Lieutenant Colonel Vincent Mugisha yabaga cyane muri gahunda yo gutegura ya mikino y'abasirikare imbere hagati yabo korwa by'abagereye duhura na naye nigeze kuma interview niyo yari gahunda dura n'umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda akazi yaragatangiye already kandi biri iteka mu nzego za gisirikare z'u Rwanda bibarizwa mu gice cyangwa se muri departement y'imikoranire hagati y'abashinzwe umutekano n'abasivili niho zibari niho Fandi Muyango niwe rero wamusimbuye biravuga ko n'izindi mpinduka ariko umva haracyarimo ibindi bihanga vice chairman APR iramufite ntawe urumva hari chairman director hari SG yabonetse ubwo urumva ko hari n'indi myanya wenda yego kuko nka Muyango hari akazi ari post yari afite waratwemereye kuzagirana ikiganiro na Fanda Kose uyoboye body ya sport muri RDF ntago byakunze mu butu ntago byagukundiye ntago byankundiye andi umuntu yazakunze bazaciye kuri Shehes niba bikunda se yashinzwe iki niba bikunda kuko mu iseka tewe turavuga imwe muri institution ya mbere contribute cyane muri sport hano mu Rwanda institution ikomeye institution bivyo n'ukuri contribute urumva rero niba wabona umwanya wo kuganira n'umuyobozi w'urwo rwego w'iyo institution contribute gutyo yaba mu bushobozi yaba mu bakinnyi mu biki gusa byarashimishije aba ari ikintu gikomeye chairman wa APR yaduhaye chance yo kuganira nawe live muri studio kiranga hari wenda mbere na mbere ngira ngo niwe wagombye guhura nawe akakanya kuganira nawe kubera ko APR igiye kujya muri championnat birumvikana uvuye mu mikino mpuzamahanga je numva hari byinshi byo kuganira fan chairman oya dukeneye ariko n'umuyobozi overall kubera ko yazaza nawe kubera ko APR ntabwo ari football gusa hari basket hari volleyball byo nakarusho hari handball byo nakarusho ni byinshi mubonye umuyobozi ariko n'ubu ngo wafana chairman ndumva afite byinshi byo kutukaniriza cyari kuri APR football APR football byo irimo na byinshi byinshi byo kubaza cyangwa se n'uyu nguyu irimo byinshi byo kubaza barakuriye G9 ni ibikorwa nyine guhuza ibikorwa bya gisirikare n'abaturage G9 byo she okay namahutse namwe
oya cyane se nakwizera wowe kuri ibi kibazo nigeze kumuha interview no fande yarabimaze kumuha interview yes so nibyo rero Naze ndumva rero. muri APR andi makipe akomeje imyitozo Rwanda Premier League iraza kubikomeza